barageze abahanzi bagiye gutangira repetition mu mwanya mutoya, murabona barimo kuhagera. Abo twarimo tuganira rero ni bamwe mu baririmbyi bazafatikanya nabo uyu munsi, kaba ari umunsi wa repetition ya nyuma aho biri kubera ahazakorerwa concert. Ndagira ngo turaza kugerageza kuba habera mu ndirimbo imwe ebyiri mubashe kumenya uko concert izaba imeze, ariko ndabona bameze kandi ndabona bameze neza cyane. Karibu karibu. Mumeze neza? Yewe nababuse. Okay. Ndabona abatumirwa bacu bahageze bagiye gutangira repetition. Ese uduherukana ku kibuga cy'indege ubwo mwari mushyitse mu rushe, amajwi atameze neza, ese ubu meze gute? Ubu birimo kuza, birimo kuza akavumbi k'Inairobi karimo kazamo, ariko biraza, icyizere kirahari. Iyi ni repetition ya nyuma cyangwa se ejo hari indi mufite? Iyi niyo ya nyuma kabisa, ya nyuma ipfundikira ibintu byose. Turashaka kugira ngo tubaharire, tubahe umwanya. Hanyuma se repetition mu minsi umaze kugera ahangaha, repetition umaze gukora, timu mwarayumvaga, mwari mutarayibona, ese bihagaze gute kugeza uyu munsi? Timu nabaye impressed kubera ko abaririmbyi beza, bendi n'abacuranzi beza. I'm sure ejo bizaba ari ibintu bidasanzwe. Ku cyumweru umutwe wanyanshizemo ko numva konseri yabaye amasaha yageze, kurumva byatinze kugera. Ese janti abacuranzi be wababonye gute? Wenda tureke ku ruhande rw'abaririmbyi, abacuranzi ni abahanga kabisa. Basiste, drumiste, pianiste babiri na soliste baracuranga neza pe. Ese nk'abahanzi Imana yagiriye ubuntu hano muri Kenya, bajya bavuga ngo aho tugeze hose ni kwa neema ya Mungu, ese mujya mutekereza ko hari abandi barumuna banyu cyangwa se abavandimwe banyu, mujya mutekereza ko hari ikintu mushobora kubafasha? Kuko umuziki mukora uri ku rundi rwego kandi nta hantu muwukorera byonyine biragaragara, ese hari ibyo bitekerezo mujya mubigira? Turabitekereza, ndetse ni konseri uri kureba, twari dufite amahirwe ko twakazanye, dushobora gutumiramo abandi bahanzi bazwi, ariko twaraganiriye dusanga ntabwo ari ngombwa, na bamwe dufite bazaririmba ni abahanzi bari kubaka impano zabo bataramenyekana cyane. Ikindi kimwe mu bisubizo gishobora kugaragaza ko ni bimwe mu bintu bihora ku mutima yacu. Ndoni nko kugira ubahe stage cyangwa platform kugira babashe kubagaragaza. Ese nagira ngo mbaze, mu buzima busanzwe uretse umuziki hari ibindi bikorwa mwaba mukora? Ni umuziki njyewe nkora urusengero. Music niyo kisanga ndumwe mu worship leader muri church imwe nkoreramo. Ni full time mu muziki? Ndi full time. Hari video nabonye njya nkurikirana amacano yanyu ivuga ko uri CEO na director wa sinibuka neza, ndagira ngo wabitubwiye wabyo cyo bitubwira. Dufite umuryango dukoreramo twatangiye mwaka ushize. Ministry bita MNH, Melody of New Hope, actually ugize umuhigo uyu mugabo turi kumwe niwe wihagarariye mu Rwanda, aje ivuye i Kigali, yaje kureba ibikorwa hano uko bimeze. Ni umushinga twatangiye wo gufasha urubyiruko rurimo gukoresha ibiyobyabwenge kugira ngo babashe kutubakuremo, tubahindure babe abantu bazima bashaka gukora Imana at the same time bubaka n'igihugu. So niyo mpagarariye mu Rwanda. So mwifashishije umuziki kugira ngo mubagere kuri uyu munsi umuziki? Dukoresha platform zacu kugira ngo tubashe kuvoicinga cyangwa se gukoresha melody ari iryo jwi, ijwi ryose rihumuriza umuntu ushobora kuba yihebye cyangwa afite agahinda, niyo mpamvu tuyita melody. Janti, ese wowe hari izindi gahunda zisanzwe, wenda ibikorwa bindi bisa nk'aho biri kandi umuziki cyangwa se bituruka ku bifite imizi ku muziki ariko bigira icyo bifasha abandi bantu? MNH turi kumwe, I'm part of that. Ikindi hari n'ibindi dukora byo gufasha abana, hari amashuri amwe tumaze kubaka muri Congo, Bembe. That's good. So ibyo ni bimwe mu byo dukora. Ikindi no muri Canada nabwo turabikora, hari n'abandi bana dufasha nabo batishoboye nabo barahaba, so tukabafasha bigira umuziki kubw'ubuntu. So NGO. So apart from that, not in full time muri ministry. Okay, uravuze ngo ubembe muri Congo, numva ngize ikibazo. Hari abakunzi bacu bakunda kwibaza, se waba waravukiye he muri Congo? Njyewe navukiye mu Minembwe. Mu Magunga. Ese amazina yanyu Janti Misigaro na Adrien Misigaro, ayo mazina yabahuriye kuki? Muravukana cyangwa mwisanze gutyo gusa amazina yanyu? Amazina yo ntabwo ari izina rya famiye, usibye ko njyewe ni izina ryanjye ko ndi bucura mwacu. So ni ukuvuga ko iyo wavutse cyangwa se umubyeyi wawe akitaba Imana asize inda,
bakwita misigaro so iyo iyo zina ndihuriramo na sekuru wa Janti ari nawe after imateka nyine niyo mpamvu Janti twizina rya sekuru nge ngituzina ryanye nyine bitewe niyo mpamvu Okay, reka tubemerere muje mu myitegoro ya repetition. Kana kanya gato twari tubonye kuko gahunda hano ntiziba zoroshye, ibikorwa byari byinshi n'umwanya kubona ntiba byoroshye. Ariko tugerageje kubaza tubazo bibazo bikeya kubijyanye n'ubuzima bwa busanzwe ndetse n'ibijyanye na concert. Ndagira ngo bashishikarize concert ni kuri iki cyumweru tariki ya 15 guhera saa 9 zuzuye mu mujyi wa Nairobi mu gace kitwa Komarock ku rusengero rwa Calvary Convention Center. Muratumiye mwese ntimuzabure kwinjira n'amafaranga 200 ahasanzwe ndetse n'amafaranga 500 aho bita muri VIP. Ikaze kuri mwese aho wabuherereye hose iyi concert ntizagucike tuzashikira abavandimwe bacu. Murakoze.